Niyori aramukatiye, Niyori amwimye urukundo. So guys, rero nawe niba aribwo bwa mbere ajya hano kuri iyi channel, sigukoze hasi aho kuri buto ya subscribe kugira ngo nawe ube wabasha kuba umunyamuryango wuzuye. Subscribe unasharinge ku bantu bake ufite kugira nabo babashe kuba bakora subscribe kugira ngo nabo bajye babasha kubona behind the scenes zose za filime yacu Ibanga. So guys, rero murabizi ko tugeze kuri episode 77 ya filime yacu Ibanga. So guys, rero wowe yurebye filime yacu Ibanga ubona hahinduka miki? Ese niba ukurikirana filime yacu Ibanga ubona twongera miki? Ese filime yacu Ibanga ukuntu iba yagenze ni kuba bishaka? Ese ukunda Ibanga kugeza ku ruhe rwego? Ese wumva filime yacu Ibanga nk'ubu duhise tuyihagarika wumva wakora iki? So guys, ibitekerezo ni byawe rero, ni weho dutegereje ngo ube watanga ibitekerezo hasi aho kuri comment kugira ngo nawe ube wabasha kuba umunyamuryango. So guys, rero murabizi ko filime yacu Ibanga ahantu tugeze na ahantu none utivuba wifuza kuyicikwa. So guys, tugarutse hano mu mujyi kwa Kiramani, murabizi ukuntu Papa Kiramani arimo gushiraho n'amafaranga kugira ngo abe yabasha kubona mama Niyori, kandi turabizi ko atamushakira amahoro. Twe tureba filime yacu Ibanga turabizi ko Papa Kiramani ibyo ari gushakira Tereza ari kugira ngo abe yamugirira nabi. Ese namubona bizagenda bite? So guys, rero murabizi ko twebwe twahawe akazi ko kuba kubita behind the scenes zose za filime yacu Ibanga, ndetse n'ibintu byose biba byavuye muri filime yacu Ibanga ndetse n'ibiraza kuba muri filime yacu Ibanga. Usabwa kugira ngo ube warakurikiye hano kuri Venke Empire kugira ngo nawe ube wabasha kuba wabibona hakiri kare, kugira ngo nawe ube wabasha kuba umunyamuryango wuzuye nta nakantu gahindutseho. So guys, niba aribwo bwa mbere nawe wabigeza hano kuri Venke Empire, iyi niyo channel yonyine yahiswemo yo kuzibagezaho behind the scenes zose za filime yacu Ibanga. Murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubagezeho behind the scenes zose za filime yacu Ibanga. So guys, rero Niyori we akomeje kwinjira mu nkundo ndetse akanezivamo ikitaraganyije. So guys, murabizi ukuntu Dete akunda Niyori byasaze, none Niyori ageze hamukatira, kandi turabizi ukuntu Yves nawe akomeje kwikurura kuri Nyambo birenze urugero, kandi turabizi ukuntu nawe amukunda cyane. Twese tureba filime yacu Ibanga tuzi ukuntu Yves akunda Nyambo. So guys, rero murabizi ukuntu natwe tuba tubafitiye utuntu tuba tumeze neza, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubagezeho tutarinze twabaca ku ruhande. So guys, rero nawe niba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo muri rusange, ndagushishikariza kugira ngo ube waba umunyamuryango wa Venke Empire, kugira nawe ube wabasha kuba umunyamuryango wuzuye ndetse umunyamuryango wahiswemo wo ukora ibikorwa byose tuba turi kumugezaho ndetse akanabikunda. So guys, murabizi ukuntu Tereza nabijiyo bijawe bakomeje nabo gukuza urukundo, kandi turabizi ukuntu bijiyo bija nawe yatangiye kwinjira mu rukundo rwa Tereza, ariko Tereza nawe akomeza kumubera ibamba. Kandi Tereza murabizi ukuntu akeneye nawe umuntu wamumara irungu, umuntu waba yamumara imbeho. So guys, kandi turabizi ko bijiyo bija ahari, ariko Tereza tubona atabyikozwa kubera ko Tereza yababajwe. Tereza turabizi ko yabyaye abana babiri kandi nta mugabo afite. So guys, rero nawe niba uri umukunzi w'Ibanga, murabizi ukuntu natwe tuba turi hano ngo tubagezeho utuntu tuba tumeze neza cyane, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubagezeho ibiraza kuba muri filime yacu Ibanga. Uyu munsi ndagushishikariza kugira ngo utabura kuri episode ya 77 ya filime yacu Ibanga. Murabizi ko twebwe dukorera imbere, murabizi ko twebwe tuba duru gukora kugira ngo namwe mube mwabasha kuba mwabona filime yacu Ibanga. So guys, niba nawe uri umunyamuryango wa Miss Nyambo ndetse ukaba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ese Ibanga iyo uyirebye ubona twongera miki? Ese filime yacu Ibanga ubona hari abandi bakinnyi twongeramo? Ibitekerezo bari ibyanyu mwe mukunda filime yacu Ibanga. Niba nawe waba ushaka kugira ngo hari umukinnyi wajyamo, cyangwa se abari abakinnyi baba biyongera muri filime yacu Ibanga, cyangwa se akantu kamwe kaba kabura muri filime yacu Ibanga kugira ngo ibe yakugendekera neza, usabwa kuba watera comment hasi aho
kugira ngo nawe ube wabasha kugira ngo nawe ugire uruhare muri filime yacu Ibanga. Ke murabizi ko tubakunda cyane, murabizi ko filime yacu Ibanga rimwe tuba twayikoreye, murabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora rimwe tuba turi gukorera. Niba uri umukunzi w'Ibanga ndetse ukaba uri umukunzi wa Miss Nyambo muri rusange ndetse ukaba ari umukunzi wa Venke Empire, waba umunyamuryango wuzuye ukoze subscribe hano kuri Venke Empire. So guys, rero niba warakoze subscribe nagutindiye, uri umuntu w'intwari cyane, nawe utarayikora wakora subscribe kugira ngo nawe ube wabasha kubona ibikorwa bya Venke Empire muri rusange utarinze waruha. So guys, rero twagiye duhure saa 7 zuzuye tugukubita episode 77 ya filime yacu Ibanga, kandi murakoze, ndabashimiye cyane mwe dukomeje kugendana mu rundi rugendo rwose rwa filime yacu Ibanga. So guys, saa 7 zuzuye nimubure.